nibaje bambonye cyakoza mbonye amavubi nimugwa ni mu kiganiro cyavugaho umutoza yatanze ubwa sisi tancumuza rwose ntabwo sinzi umutoza yatanze ubwa sisi nikora terekaho iyo list y'amavubi tayibe mbonye umwami yasubiye muri manini bucece ntiwari nawo ba Fabio bose none nawe kinaga mwaka ushize urumva ko nyine nawe afite amazina ndimana n'abanyonkundi imana naherwa ariko nkundi mbona hiri ariko se baherwa mu kibuga kundi mana muri marine yacu yabaga muri mavuye bishingiye kuki wasamaza bayatangaje ari kuko nubwo ngo pepe kwatiora wawe ko niba ari se zishize se rumugo yarayikinaga kuko ara bakinigi narebye umuntu ko batarusha se rumugo kuko yagende kuri se zishije yagende kuri se zishije ntiyabanzaga muri yose ako iyi shipi nayirebye amavuye mana we bahamagaye abakinyi 36 ariko impamvu bayahamagaye benshi barimo kwitegura na cha urabona championa championa nibigitangira championa nibigitangira abagira ngo rero aba arimo nakantu ko kubatisha avuga ati harugo nshobora kwizera umukenyi nyamara mu gihe cya pre-season atari twaye neza ariko hitimo kubizi dufite abakinyi hafi 30 bakina hanze birakwiriye kuhamagara abakinyi 24 mu Rwanda bagamagara 12 basaha bakaburamo basaba bashaka kuba afite ibibazo ngo yaravunitse nanjye nabyo kuko ntabwo sahabwa kwanga kumuhamagara Rafael yoro ko ntibakwanga kumuhamagara bose baravunitse kibukiranye rwatubyarihe kuryo wamagara kwitonda ntawe kwitonda ariko kumuhamagara urumva ari abakinyi ko hayo nge natekeje amuzi ye wundi ko wamugara reka nshake liste azi kwitonda kwitonda aramuzi yamubonye ise kanyizo turi police n'umusimbura police ugerageza gukina ni Samuel Kwari Fiacre yahamagawe ariko nge umutoza witwa Torsten Spittler ibyo yakora byose kubera ko ari gupiga ari gutsinda nge ndamwumva ntibyambuza kubivuga nashaka amagare baka apfa ko azatsinda ntabwo se kuri ngo baterere Libya do urwanda ruzakina na Libya ku itariki enye bakinire Tripoli tariki 10 bakine na Nigeria kuri stade amahoro match ya mbere apfa kuba azatsinda ntako adatsinze mana we kwitonda Kwari Fiacre umuzamu wa Kaizer Chiefs umuzamu banza mu Mavubi Wensen is Maxime Kari Nathan nta kipe afite ubu kuko yatandukanye na Union Saint Rose ari niyo mvu na atanditse ikipe eh ngo agiye gushaka ikipe azajya abanzamo kuko ntago akinaga hariya ntarayibona rero Hakizimana Adolphe wahize do Kigali mu Habineo Guard wa Gorilla ndetse na Niyongira Patience abazamu batanu nabo nabonye ari benshi ariko dukomeze Umborenga Fitina wa Rayon Sports Byiringiro Gilbert Kagege wa APR FC niyo mugabo Claude wa APR FC akaza Imana Ishimwe Emmanuel wa AL Limassol yo muri Cyprus Bugingo Hakim wa Rayon Sports Mutsinzi Ange wazira FC yo muri Azerbaijan Manzitseri wa Al Ahli Tripoli Nigera Clement wa APR FC Nsabimana Aimable wa Rayon Sports Nshimimana Yunus wa Tarawa APR FC Kwitonda Ali wa Police FC Bizimana Jihad kapiteni ngo twageze muri Mediane akina ikipe itwa Krivabas FC yo muri Ukraine Ruboneka Jean Bosco wa IPR iradukunda Simeo wa Polisi Mugisha Boneri Casemiro wa AS Marseille muri Tunisia sundi yari cyarimora ntiyasoje amasezerano Nkundi Imana Fabio Marin Rubanka Steve Ali Monjom yo muri Arabia Saudite mu cyiciro cya gatatu Nyonzi Morivier Sefa Rayon Sports Kwizera Georgia nabonye umeze neza cyane wa Rhode Island Nibizi Ramadhan wa PFC Dushimimana Olivier Muzungu wa APR FC Gilbert Mugisha wa APR FC barafinda Iraguha Haji wa Rayon Sports Muhireke wa Rayon Sports Gerrit Samuel Leopold Marie akina ikipe yitwa La Louvière yo mu gihugu cy'Ububiligi Hamisi Hakim wa Gasogi Nshuti Innocent wa One Knoxville Gitego Artil akina FC Leopard yo muri Kenya Mugisha Didier Police FC Mbonye Umwami Taiba Amarine Nahirwa Jean wa ekipe ya Bugesera bamwita Hirwa Bonde Jean Dodi iyo niyo cu niyo kipe n'umwe ni 11 nabo niwe bakinye rero umutoza Frank yahamagaye kuba rero ikipe twabangura tsinda ngo kimwe kirema nta kipe afite oya uvuga ngo abakinye hano abakinye basanzwe bahamagarwa n'undi bahamagaba uretse wenda sahabo na na Rafael York ariko rubushizeho nawo ntiyahamagawe ariko nk'ikipe se iheruka gukina match abyiri hari umukinnyi bigeze basiga rwatubyaye nubwo atagiye ariko yari hamagawe rubyibuka uzi ko asigaye kubera imvune kuri ya match Abdul urumva akina ariko baramenye ko umutoza ngo amukunda ntabwo yakamusize buri hari mike hari ikibazo
kibazo bajye bakora press conference ubwe n'abanyarwanda ariko kintu natekereje n'ikimwe hitima sabo ntago hamagawe yaravunitse ngo ndetse nabonye ngo ari no kora n'imyitozo mu makipe y'abato kuko ni bari kugaruka ntago ari umukinyi nyine wasubira mu kipe ya mbere kubera imvune amaze imigihe yero kwe yanavunikiye muri equipe nationale ziko atashinye match zabereye muri za Afrika y'Epfo dukira na Lesotho ariko se nimba wabagiye twarabonaga ko ikibazo kiri gutuma muhaji ataza muri equipe nationale arabo basore muhaji none kutamwibutse waraziriki kutamuhamagaye Christian ko twanabonye ko ameze neza Christian ntasinye ejo wundi muri Maroc kujita muhamagare none se ndeka nkubaze umutoza Frank na Rurimisha nanjye Rurimisha nawe na Rwasamanzi Taibu amubonye tubwiza ukuri ibyo ni ibibazo ntabonye kuba ndi kubariza mu press conference wamubonye akina ku buryo wamuhamagara kwitonda ari wamubonye he umutoza kuko yego ushaka kinyuma 24 bakina mu Rwanda kandi afite iki gitoya cyo kuba nakangaranye cyane rwose ko mu gihe gito ufite amagara akino kina hanze abuzakoresha urwanda n'abakiwe mu Rwanda bake bake cyane ariko numbwira ngo yizeba kiriho mu Rwanda gutse kandi ari abakinywa giye basigara nabonye naragera ameze neza no kwenda yarafite akantu ka discipline yagiye n'umutoza ariko amazi minsi atsindiye no ekipa kina muri Sweden uyu ntiyabi impamvireka nawe kuko yamukubisa akanyafura kabe ko mbyita yamuhani yaramuhaniye ariko ntibintu si ibintu bihora aho gukunza umuntu amazi minsi yameze neza yongiye gukora ikosa risa ndyane ni Burundi naze kazu abakinyo kinanze kenshi nkurikirana forme zabo amazi minsi atanga assiste asinda nawe yagomba guhamagara yaragize ibihe bibi mu minsi yashize ariko yaramo kugenda agaruka uwo bitabyiringira ngo ni kimwe no kubanzamo n'ikindi kumuhamagara ntibivuze ngo azabanze aho no kubanzamo naze bano bahungu barafinda bakinyi bano bawe nubundi ko mu winga dufite ryogeya umwe ni wowe nyine barafinda duhora tuvuga barafinda kiniki uyu munsi barafinda muri apenzi twemera ko abanzamo kiriye bere mu gihe ameze neza none si barafinda abanzamo mu kipe y'igihugu ha waguri uwo mwanya nako ni Godwin Odibo nyirango Odibo so uyu munsi ntabwo barafinda kwere kubanza nyamo Odibo ntishoboka cyane n'abantu bamwe banyarishye muhaji we biti muhaji ko tuzi na match yeje cyo twiteze barafinda gomba kuba kuri bench Odibo ni ugomba kubanza mu kuri 11 muzungu wenda karindwi mu gihe Chidiebere atameze neza ariko ntidukeneye kuvuga ngo siko umutoza agenda akanga umuntu neza burundu umuhaji nyine kwavuga ko kusaba ntaho hari ni rugara ko umuhaji atari muri gahunda y'erwo kare kare yamaze kumukura umuhaji yakinye super cup neza yarevuriwe pe umuhaji ni umukinnyi ngenderwa wa police uyu munsi ntumuhamagaye ahubwo uhamagaye kwitonda hari atsinde gitego ahita muho butuma muri Algeria pe urahamagara kwitonda hari urahamagara Didier Didier ruko kibuga rya. Kaka umuntu musimbura na kuriya noneho byubushye usi ariko jaho basinzi. Undi musimbura police uhamagaye ninde? Kuko mu bakinyi bane ba police byibura patience. Ni we wafashe super cup. Ariko batatu ba police na ba benchiri. Didier kwitonda hari undi ninde? Kwitonda. Muri bane bahamagaye ba police. Simeo. Iradukunda. Benchiri. Ariko n'umutoza nawe afite haraga papuro. Afite flash. Oya nge ndamwemera nashaka hamagara abana bo muri vision nge ntacyo bibwiye. Bituma rero niba mupiga ndabize. Oya niba mupiga. None se niba mupiga nyine nzabimubaza. Azabyirengera. Eh. Ariko nge ntibyabuza ntibyambuza kugira gute. Utanga rwose. Ariko nyine se wambwa nagenda gatsinda se match kugira ngo. Nazi tsinda se nazi. Nzacicika. Nigeria hano. Oyo barafinda muri aperi. Uyiha nka 20 ku ijana yageze muri national abundi shako ari 10 ku ijana abanzamo matchi zose akarinda simburwa nta kintu mwibukiraho yakoze tenye umukino ushobora gukina match 20 harya ruboneka bamuhamagaye eh arimo tenye umukino ushobora gukina match 20 ukabura kantu wibukira kuri barafinda barafinda muri afi rero guhera muri Sekafa Kagame Cup asoka yarushye buryo yarushye nani kubera kwirukana ariko abajyahe ariko akabusiga abajyahe ubura busiga cyangwa ariko kwa spitu rugajya kubona ukabona bamuhaye bara muri vide atambitse kirenge ahita yishyiramo wabwira gute coach ko atamugendera ni umukongwe ni umukinnyi ubakiye muri bara batatu b'imbere ngenderwaho badakomeye yari yazonze umuntu bita uyu mukinnyi wo kuri kabiri ka Afrika y'Epfo itwa nde mudao karagasaza yaraga karaze mu mvure hari ihuye ndavuga se uyu ni barafinda tuzi yamabawe shite go bene dutsinze ko ntago cyari iki kinga ntabyagiyemo cyagiyemo ariko ntago cyari cyo basifu
Amavubi rero ubwo aratangira umwiherero uko bitekereza shaka gutangira ku cyumweru kwa mbere bagakora imyitozo 28 zingahe 8 8 rwose azimwe cyo makuru numva nari mfite ra oya 8 kandi 8 bagenda ari bishoboka bazakina kurenye akuzi kukina kurenye 8 byaba rika bakinyi bazakina kurenye wa muntu akose jurune ya kabiri ntibazaje ko mperuka jira mbira ko jurune ya kabiri nabwo champion bazayikina izakinwa nyine nyuma ya jurune ya kabiri nyine bagenda kuramo nako kokoferwa fa ntabwo gipfa guhinda indiri ibintu byayo nyamara naye cyo ninyemerera uyimbira ngo birarane birasababu kuko twitegura niko nabandi bitegura Tanzania nabo baritegura barimo gukina champion ukumva ngo iyo mu Rwanda ngo yahagaze gute se bo bakanatsinda noneho bakajya muri kane twe tugasigara dukambakamo banzu ubaka ibintu byawe neza uye kwica ibintu bibiri uziko tumaze igihe champion ipfa nayo amavuba agatsindwa ntitujye muri kane champion ntikomera kubera guhore ihagarara icyo Tanzania baragikemuye Taifa Stars gahunda yayo ntihinduka amakipe akomeye y'Iburayi baguha abakinnyi mu minsi itatu ya nyuma nibwo FIFA ibyemera n'ubundi se urahagarika champion abakina hanze baje uyu munsi uzavuga ngo barekuye Jihad ntibishoboka azasiga iminsi ibiri niyo mpamvu rero niba uvuga ngo uhagaritse shampiyona ya Tanzania bahimidi mawa bataraza biramarikisi bamusuva bataraza bo babibara mu buryo bahurirana n'abavuye hanze ikibiga gukomeza imyitoguro yabo inagenda niba ijya hanze n'ibikira nubwo nibyo mu rwego mpuzamahanga muri iyo gahunda yabo na Ferwafa rero bagomba kubara na bodi ya ligi ubu ni mu minsi itarenze itanu abakinnyi bose wenda bazaba babonetse cyangwa habura bakeya nibwo bakwiriye kujya muri lokali ari 28 urumva ko ni urugero bagiye muri lokali 28 28 hazari ko kangahe tubaze turebe zawe kwa mbere 22 na zingahe 8 tariki 28 hazaba ari kuwa gatatu unikera kuko none se jurune ya kabiri si weekend ita kandi weekend ita guhera kuwa mbere urumva bagomba kujya muri lokali kandi ubwo ture kuwa mbere zari zingahe jurune ya kabiri bazayikina kuwa mbere ubwo zari 26 kuwa mbere nibwo bazajya muri lokali kurumva ku cyumweru 25 kukurumva bakina kuwa gatandatu kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru kuwa mbere bagomba kujya muri lokali bazakora imyitozo ingaho ubwo imyitozo myinshi se iki abakinnyi bose bakora imyitozo kandi nabyo batubeshye ikipe itsinzwe ngo nta mwanya ngo yabonye kandi abakinnyi bose bitoza icyo umutoza akora ni amayeri ye gusa imyitozo myiza nyine ni iwawe ari ya kompetisiyo rero si baba nka kerebe ubu baka mudefanseri wa Yanga Dickson Job uramubwira iki kintu uwasimbura uramubwira iki imyitozo bayihoramo abazamu uramubwira iki mwayikenda abakinnyi ba Peru bari mu myitozo aba Rayon Sport bari mu myitozo ya Robertinho nta kintu kindi cy'imyitozo ni amayeri gusa ubahaye gukina match none ntura nko muri Premier League ko bazakina jurune eshatu kugira ngo abakinnyi bari kure bajye mu makipe y'ibihugu kandi tuzakina rimwe amatariki amwe yes 31 z'ukwa 8 bo bazakina 31 mu gihe twebwe ari 22 n'enye oya twebwe n'eshanu 31 bazakina match muri Premier League bazakina kure enye cyangwa eshatu bakine mu makipe y'ibihugu byabo ariko twebwe induru zavuga n'indege yabihari direct tujyana muri Libya iriho ngo turahagera itariki ebyiri dukore umwitozo wa nyuma eshatu dukine enye baba bavuga ko twakenerewe urumva urwego uburyo babirenze ibyo twe turacyafite mu myumvire y'uko Amavubi ngo agomba gutegurwa ibyumweru bibiri by'iki se oya nanjye nemeraho rwose bibiri se by'iki urabona rega ngo nta mwanya uboneka ngo w'Amavubi kwitegura kandi tuba abanyuma mu itsinda buri imyaka yose ibyo byumweru barabihawe bakajya mu Bugesera bagacumbikayo hari n'igihe mashami yashakaga bitatu tukaba abanyuma twamaze kutajyanirana n'abandi ngo turebe se kuki abandi bakina kandi bagatsinda kandi bakoze igihe gito ibyo rero itavuze by'Iburayi 31 hari match ya champion kandi kurenyesha tubafite match kibe igihugu kibe z'ibihugu nako Iburayi hose niyo mpamvu rero uyu munsi ntashyigikiye ikintu cyo kuvuga ngo champion ngo yahagaze ngo kubera ikipe y'igihugu uko bodi ya ligi babiteguye Ferwafa mu byumva mu ivangira bodi ya ligi kuko babiteguye babizi hano aya matariki y'Amavubi azakina hano atarengeje 20 bazakina bateguye kirandiriye babize aya marushanwa ejo rero mutazaba bavangira ngo umutoza ngo ikipe y'igihugu hari n'igihe twibagirwa ko umutoza ari umukozi umutoza w'ikipe y'igihugu yavuze ko igihe kidahagije
toze ikipe y'igihugu agenda ku mabwiriza ya Ferwafa ntabwo ategeka Ferwafa urero nizeye ko twese turabizi ko azakinywa juru ebyiri ni nayo mpamvu wape na polisi match zabo bazishyize kuwa gatatu siko bimeze polisi yagiye muri Algeria ibizi indege izayiga yaza kuwa mbere yaza kuwa kabiri yaza kuwa kabiri ibyo birayireba izagira uvuga ukina Etincelles migi yabikubwira bigeze kuva muri Tunisia ntibavuye ku kibuga cy'indege cya Dar es Salaam bafashe indege ijya Mwanza gukina shampiyona ururo rwo Tanzania ndo bagezeho ikipe ivuye muri Tunisia rero rwo ugenda ukuna rero bagera Dar es Salaam aravuga ati nidutinda ntitugende ubu n'indege gukina Mwanza bizagorana baravuga ati mugume ku kibuga cy'indege muhindura indege ibajyane Mwanza mutegure gukina match ya shampiyona n'ururo rwo bagezeho ariko urabona twakoze urugendo rero niba ukina kuwa gatandatu polisi ukaba utarashatse indege ikuzana ku cyumweru cyangwa se iryo joro urabizi ko indege zihaguruka nijoro ushobora no gusoza match ugahaguruka n'indege mukagera Doha Kigali na Qatar Airways hakiri kare na Qatar cyangwa se Turkish Airlines mukanyura Istanbul Kigali niba utarabiteguye kare ibyo rero bibwira federasiyo aho uzanyura ntibahazi ariko nuko uzakina kwa gatatu ubwo rero niyo mpamvu uvuze ngo bo bateguye juru n'ebyiri niyo mpamvu aba muri wikendi ko aperi zakina na polisi bazakina kwa gatatu nyirango ahubwo si yo mpamvu ushobora kuba ari 28 kurumva na kirani nibo bashaka nongo wowe washimye Champions League na Confederation ariko match zawe nawe zirahari niyo mpamvu uzakina kuwa gatatu ukongera ugakina ku wundi wa gatatu uko mbitekereza nta kirarane bo bashaka barashaka ko amakipe ajyanira na hamwe ubwo rero abo ni abakinnyi bahamagawe ikipe y'igihugu Kazungu hari icyo wavuga kuri minisitiri mushya w'imikino minisitiri mushya wa siporo Nyirishema Richard usanzwe ari ko nabonye hajya kanya bavuze ngo amaze imyaka ingahe 12 ari vice president komeruka wa federation nari nzi ko yatangiye 2016 ndagaragara rero kanze ndebe yamara urebe neza 2016 nubwo yabaye vice president wenda byashoboka imyaka 8 ngiye ko mubona ntabwo muzi ariko ko nagiye mbona amafoto yatandukanye nabonye ari umuntu wiyoroshya cyane udakomeza ibintu twagiye dukenera umuntu utari umunyapolitike cyane twagiye dukenera umuntu wa siporo w'imyidagaduro nyine uzi ibyo agiyemo urashaka minisitiri urabizi itimana yego rwego yobora umuyobozi wa radiyo minisitiri arinze avaho mimoza twaranditse kenshi tumusaba ko aza mu kiganiro byaranze yaduhaye appointment yo kujya kumureba twigeze gukorana ikiganiro ariko twagiyeyo turashaka studio koza studio ntabwo yigeze yarabyanze n'urugero hari byinshi ariko nka Rishari ni umuntu ubona ko ari umuntu uko mbibona ibindi tuzabikora ariko kanyuze yatubwiye ati yanarebye finali ya Euro niyo mpamvu ni umusiporutifu usibye ko yabaga muri basiketi ariko ni umusiporutifu hari icyo kintu twagiye tubura benshi basabye bavuga turashaka umuntu wa siporo njye ndabona ko ashobora kuba twagiye twumva rwaserera nyinshi federasiyo na minisiteri nk'igihe cya regisi urugero twumva ko ntiyashaka kongera amasezerano mashami avuga ati umusaruro we ni nkene ariko minisitiri ngo ashaka amashami arongererwa twumvise rwaserera igihe cya Muhire kuri nyine wumvaga amagambo twumva atari amagambo ari wazi ariko ukumva bavuga ati habaho gukozanyaho n'amafederasiyo amafederasiyo agomba gukora ibyo ashaka kandi ni bo batekinisiye twumvise ko Ferwafa yashakaga Didier Gomez da Rose kangaruke mu kanya gatatu twamamaza.